mu gitabo cha Luka, tubazari mu gitabo cha Mariko ariho tubanze mu gitabo cha Mariko igice cha gatanu umurongo wa 18 kugeza kuwa 20. Luka turaza gusoma nyuma igice cha 17, ariko reka tubanze dusome ijambo ry'urufatiro hano mu gitabo cha Mariko 5:18 kugeza ku murongo wa 20. Uyu mugoroba cyangwa se uyu munsi twatekereje ko muri rino joro cyangwa se muri kino gitaramo cy'ubuhamya tuganira hejuru y'ubuhamya cyangwa se imirimo y'Imana, kuko nibyo zina ry'igitaramo. Bamaze kubitubwira twatekereje twaganira imirimo y'Imana, ibikorwa by'Imana, ibyo Imana yakoze cyangwa se nk'itangiro nk'urufatiro rw'ubutumwa bwiza. Hano muri Mariko haravuga ngo igice cya gatanu, uko twari tuvuze umurongo wa 18, haravuga ngo akikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni aramwinginga ngo bajane, ariko ntiyamukundira, ahubwo aramubwira ati witahire uje mu banyu ubabwire ibyo Imana yagukoreye byose nuko ikubabariye. Aragenda atangira kwamamaza i Dekapoli ibyo Yesu yamukoreye byose, abantu bose barumirwa. Amen. Aya niyo magambo twatekereje ko tuza kuganira muri uyu mugoroba. Izi Imana yadukoreye nk'urufatiro rw'ubutumwa bwiza cyangwa se ibitangaza by'Imana, urufatiro rw'ubutumwa cyangwa se icyo ni ukwita ko umusingi w'ubutumwa bwiza. Niki cyane twagize ngo tuganire, twashatse kuganira kuko ubuhamya ari urufatiro rw'ubutumwa twashobora kubwira abantu, tukabwira abandi ibyo Imana yadukoreye, abari mu byaha bagakizwa. Amen. Twashatse kuvuga kuko ubuhamya ari muri bimwe bishobora kwamamaza Imana abatari bazi Imana bakamenya Imana, abari mu mwijima bakamurikirwa. Kuko rimwe na rimwe akenshi abantu batekereza ko ubuhamya yego ari ubuhamya bwacu ni ubuhamya burebure, nk'uko maze kubivuga ni inzira ndende, inzira y'uburwayi bwa kanseri twagize nagize nayigizemo igihe kitari gitoya, ariko uko twayigiyemo niko twabashije kuyivamo tukanakira ndende irimo ubuhamya burebure. Nagira ngo mbwire abantu bose bari hano bari ku migabane yose y'isi ko uko kansi uko malaria ivurwa cyangwa se ikira, uko Imana ikiza malaria ni ko Imana ikiza na kanseri. Ibyo ndi umuhamya wabyo narabibonye. Tugomba kugira kwizera kuko byose biri mu maboko y'Imana, biri munsi y'ibiganza by'Imana. Amen. Natangiye narwaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri umwaka ushize muri 2022. Nicyo gihe natangiye kumva uburibwe mu mubiri. Hari mu kwezi navuga ko byatangiye mu kwezi kwa mbere k'umwaka, ariko bitangira uburibwe busanzwe faiblesse z'umubiri, utakaza apeti kurya, utakaza ibiro, bitangira ari ibintu nyine biri biafekta umubiri ugenda wumva intege zacitse. Hamwe n'ibyo nakomezaga kuja mu bitaro
nkaja mu bitaro ngapimwa examen zose bakambwira ati turabona nta kibazo ufite mu mubiri wawe uri muzima ariko nje mu mubiri numvaga mfite indege nke nkibwira ngo wenda nibisanzwe ni kuri umuntu arwara malaria cyangwa se urwara utundi tuntu ariko bitarimo utekereza ko noba nararwaye iyo ndwara ya kanseri birakomeza kugeza mu kwezi kwa kane niho natangiye kumva none umubiri utangiye gucika intege mu buryo bukomeye ntangira kunanirwa kurya completement umunsi wose sindiye naryama nkananirwa kubyuka umubiri w'intege umubiri nyawo w'umubiri w'umubiri urananirwa completement ariko icyo gihe cyose niko nagendaga mu bitaro kuvurwa kugupimwa kugira ngo mvurwe nkagerageza mu buryo bwose bushoboka mu by'ukuri ntibyabashaga kuboneka neza barampimaga bakambwira ngo barabona afite ama infection makeya mu mubiri ariko nta ndwara bahaye babona nuko umubiri ukomeza kuba gutyo nkomeza nyine kuribwa mu buryo ntashobora kuba nabisobanura mu buryo burambuye bwari uburibwe busanzwe bwa bundi umuntu nyine yumva ababaye atabasha kujuka atabasha gukora ikintu icyo ari cyo cyose noneho umubiri wose uba feble ku buryo mbasha no kujuka noneho ntibyari bikibasha kunkundira uburyo nabyukaga neza ngo numve mfite imbaraga nuko nkomeza njya mu bitaro ibitaro bibura igisubizo ngeraho n'inubi ibitaro ariko muri icyo gihe cyose nasengaga imana nibwira ati mana umpishurire ibanga ry'ikintu nshobora kuba ndwaye mu gusenga nasengaga cyane ndibuka ari umunsi naryamye maze gusenga imana impishurira ikintu iraniyereka iraza mbona umuntu araje aramfata nk'umuganga arambaga arambwira ngo ndakize amen ndaryama ngo ubuce mu gitondo nsanga ndi ku buriri icyo gihe nari mfite uburibwe bwinshi nyibaza impamvu y'izo nzozi cyangwa se igihwerekwa naringize sinamenye ibyo ari byo ariko nkomeza gusenga imana kugira ngo imana ifashe iniyereke kuko nagendaga mu bitaro ntibabone indwara ariko ngakomeza nsenga umubiri wanje ukomeje kuba unaniwe cyane sinsobanukirwe se mana ko ngenda kwa muganga ntibabone indwara ariko nkumva naniwe nuko ikomeza gutyo kugezagaho ngeze muri leta igoye ndaremba sinaba nkibasha noneho kuva ku buriri kandi muri iyo periode y'amezi atarenga atatu habayeho ku itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa kane ho nari nabaye presque paralyse sinari nkibasha kuva mu buriri nibwo ambulance yaje kumfata ijana mu bitaro mu by'ukuri ngeze mu bitaro barapima ariko ikintu twakekaga ko nshobora kuba mfite ikibazo cy'umwijima kuko numvaga hacyo kintu kindemerereye nabwiraga abaganga ati ko numva mfite ikibazo cy'umwijima bakambwira ati urabyumva gute numva mu nda ariho hafite ikibazo kurusha ahandi hantu hose nuko kwa kundi mu gupima baza kubona ko mu mugongo cyangwa se mu mubiri wose hari harimo ibintu bidasobanutse bimeze nk'ibibyimba bisunika umugongo
ku buryo byashakaga nyine kushimira kugira ngo umugongo ushobora gucikamo. Mhm. Noneho bamaze kubibona bihutira gukora amascan. Kuko babonaga ari ibintu bidasanzwe. Mhm. Bakoze scan ya mbere nibwo babibonye, bakora ya kabiri. Mhm. Babona ari byinshi. Uko cyo gihe sinari nkibasha guhaguruka. Mhm. Nta kintu na kimwe nari nkishoboye gukora. Bamaze gukora izo scan zibiri nibwo bihutiye kureba nimba bashobora kumenya ikintu kya kibitera, ariko nari ndi muri eta deja igoye ku buryo bavugaga ati tugomba kumenya iki kintu kugira ngo turebe ko twomubaga uyu muntu adashobora kuba paralize. Nuko barasubira bankisha mu yindi scan nibwo baje kudetermina baravuga ati twasanze ari ibibyimba biri mu mugongo wawe, ndese ni ibibyimba byuzuye umubiri wose. Yes. Turabona ko ari cancer. Mm-hmm. Ariko ntituzi nimba ari iyihe bwoko urwaye, ariko tugiye gufata umwanzuro wo kuba twareba ko tukubaga. Mm-hmm. Ubwo bakimara kumbwira ayo makuru bambwiye nyine ko babona ko ari kanseri, ariko ntituzi nimba ari iyihe. Ariko icyo tugiye gukora ni ukukubaga kugira ngo turamire umugongo. Mm-hmm. Uko nitudenza amasaha 24 ntushobora kuzongera kubyuka, ushobora kuba paralize. Nuko barasubiye bakora indi scan ya gatatu bancisha mu kindi cyuma ngo ni MRI kugira ngo bamenye nimba babaga cyangwa se nimba bareka, kuko bari bamaze kubona ko byari byakwiriye umubiri wose. Bakavuga ati nidusanga yarinjiye muri spine cord biragoye kuba twokubaga, kuko babonaga ko ari risk yo kuba babaga umuntu baba babona kanseri yamaze kwinjira muri spine cord. Uko cyo gihe bashobora no kukubaga ukabapfira amaboko cyangwa se ukabaparalize. Baravuga ati tugomba gufata ibyemezo mbere yuko tubikora. Nuko nibwo baje kumbwira, barambwira rero ngo basanze ibyo bibyimba bahaye babona byarakwiriye umubiri wose. So bivuga ko kanseri ufite yamaze kuba propage umubiri wose. Nta na hamwe itaragera. Nuko bakimara kumbwira ayo makuru numvishe umutima wanjye usa n'uhagaze. Nibaza ibigiye gukurikira. Ariko niyambaje Imana ndasenga ndayibwira ati Imana ubushake bwawe bube, kuko nta bundi bushobozi mfite uretse wewe wenyine ushobora byose. Nuko icyemezo cyarafashwe gifatwa ku munota wa nyuma. Bavuga ngo bamwe baravuga ati ntitushobora kubaga uyu muntu kuko turabona iyi ndwara afite kanseri yaramaze kurenga ahantu hose, kandi ahantu iri nituhabaga arashobora kudupfira mu maboko. So rero turebe uburyo ki twotanga imiti yo kugabanya ubukana kanseri. Noneho tube tumubitsa ahantu dukurikirane turebe uko bizogenda mu minsi iri imbere. Abandi bemeza ko agomba kubagwa. Nuko kabaza guhuriza kuri rya jambo rimwe ryo kubagwa. Ndabagwa njanwa muri salle d'operation ndabagwa byafashe amasaha 9. Yes. Mvamwo
muri salle d'opération ni retrouva nyine ndi muzima imana iradufasha asante iyo opération igenda neza irarangira asante ariko yari operasyon ikomeye hamwe n'Imana niyo yadufashije kuko nibyari byoroshe uburyo nabazwe umugongo umugongo imbavu zo mu mugongo zino zifata colonne vertebrale zino zifata spine cord zari zaramaze kwangirika uko kanseri yari yaramaze kuzirya kurya donc yari yarinjiye yari imaze kurya cyane iyo izo mbavu zo donc amagufwa menshi yo mu mugongo noneho biba ngombwa ko babaga muri za mbavu zose bakuramo imbavu 12 aya magufwa afata hano mu bitugu yari yaratibutse uburyo ntabashaga guhindura ijosi cyangwa se kuzamura ukuboko barabaga bamaze kubaga barafixa bashiramo hari ibyuma bashiramo nyine bifixa hari utwuma duto bagenda bashiramo mu magufwa bagafixa barasubira baraurema uragaruka yego nuko noneho iyi operation irangire nibwo bansobanuye rero ati ufite cancer yamaze kuba propage umubiri wose stage ya nyuma nukuvuga ngo iyi stage twasanze iyi kanseri aho yari igeze ahari hasigaye ni ugupfa cyari gikurikiraho ni urupfu ariko dushima Imana ko yabashije kugufasha iyi operasiyo ikagenda neza ndashima Imana mu by'ukuri kuko yayerekwa nagize niryo nabashije gusubiramo ndavuga ati uyu ni wa munsi Imana yaniyeretse imbwira ko nzobagwa kandi ngakira yego kuva uwo munsi nahise ndemwa mu mutima numvise nahise numvamo nahise niyumva ko nakize yego ariko nari umuntu urembye wabazwe umugongo presque wose bawukuyemo izo mbavu zose bagiye bawufixa nuko baramfata rero bankura muri ibyo bitaro nabagiwemo banjana mu bindi biri specialize nyine hejuru ya cancer aho rero niho nagiye kandi ikindi kibazo kinini kiremereye niho nabonye kandi ukuboko kw'Imana muri ibyo byose bari bamaze gukora bari bataradetermina ngo bamenye ni ubuhe bwoko bwa kanseri ariko baga probablement bagavuga ko 90% ni kanseri ariko ibisubizo by'ibipimo bafashe bikaza bitavuga ko ari kanseri ntibivuga indwara yariyo mu by'ukuri twahuye n'ikibazo gikomeye twasenze Imana dusaba Imana ngo itwereke niyahandi nimba na ari kanseri itubwire ko ariyo ko bavuga ko ari kanseri ariko bavuga ubwoko bwayo kugira mbashe gutangira kuvurwa igihe cyose sinavurwaga nahabwaga imiti y'amakalma akalma kanseri uburibwe no kwihagarika kuko ahantu yari itaragera honyine yari yarasize ni muri uwo mugongo ariyo colonne vertebrale nawe mbabwira spine cord yonyine niyonyine yari itarinjiramo n'ahandi hantu basanze yari itarapenetra ni muri cerveau nuko rero bikomeje gutyo komeje kuba kuri ya miti y'ubukana igabanya uburibwe no kwihagarika ngo igume muri ya stade yari irimo ngo ireke kugera ahandi hantu yinjira kugira ngo babashe gushakisha neza bamenye ubwoko ubwo ari bwo nuko birakomeza ngoma mu bitaro barasubira kandi
baravuga ati nti nta kindi twokora ugomba gupreleva kandi tugomba gufata kandi izindi ibindi bipimo kugira ngo tumenye exactement iyi ndwara ni iyihe izana urujijo mu bitaro bamwe bakavuga ati abadoktori ati ishobora kuba ari indwara yo mu magufwa kuko tubona amagufwa ariyo yabaye afekte cyane cyangwa se ni ibindi bintu by'imyuka y'imiyaga tutazi ibindi birwara waba warakuye iwanyu muri Afurika ntitubisobanukirwa kuko ibipimo byose twagiye dufata byose birimo biraza bitwereka ko ntituba tumenya nimba ari kanseri y'ubuhe bwoko ariko twebwe ko turabona ko ari kanseri ariko ntidetermina nimba ari iyi nimba ari kuko zifite amazina ku bantu wenda babizi kanseri zifite ubwoko bwinshi bw'amazina rero kugira ngo bakore traitement ni uko haba bamaze kumenya ubwoko ubwo ari bwo urwaye nuko bafata ibindi bipimo nabyo ibya kabiri basubiye gufata navuga ko ari nko kubaga baraje bafata itako babaga mu itako rimwe baprelevamo inyama barayijana baja gukora ubushakashatsi baja gupima nabyo biza bivuga kimwe na bya bindi bya mbere bisobanure ko ari kanseri iyihe nibwo baje gufata icyemezo gikurikiraho barasubira bafata ibindi bipimo none ibyo bipimo nibyo byabyo byari bisa na operasiyo niko navuga byari biremereye kuko nabyo byafashe nk'amasaha arengane ni ukuvuga ngo bafataga icyuma bakaturuka hano mu ijosi bagapenetara mu ijosi bakinjiza icyuma kikagera mu nda kigakuramo inyama mu nda ziri mu nda kugira ngo baje kuziegzamina bapime barebe exact ikintu kiri muri ya maraso bya bipfundo bagiye babona byari byuzuye umubiri wose ibyo birakorwa bimaze gukorwa nabyo byafashe amasaha ane navuga ko ari indi operasiyo kuko nabyo byafashe amasaha menshi nyuma yaho niho baje kuanaliza biza gutanga ibisubizo bya kanseri yariyo basanga ari kanseri yitwa lymphoma ni kanseri yo mu maraso igira ubukana bwinshi irihuta yica vuba donc uko kose yihutaga ni kwa kundi bagiye bansobanura ati ni ikintu cyihuta kigufata vuba kikihuta vuba ofete umunsi wawe utaragera imana itaragukuraho amaboko niko navuga ati ni grace ni imbabazi z'imana zatumye kuba nari nkiriho cyangwa se kuba n'uyu munsi nkiriho aho yari igeze na stage yari igezemo nari umuntu wo kuba deja naramaze kwitaba imana ariko ndashima imana kuko yari gifite umugambi kuri nje yari gifite ibindi bintu gifite ikeneye muri nje kugira ngo ibashe kwiyerekana navuga ko kwari ukugira ngo imana igaragare mu bantu ko imana igikora kandi igikora ibitangaza ikora ibintu irema izura n'abapfuye nibyo nababwiye ngo indwara yose ikintu cyose kidashoboka ku bana b'abantu imana birashoboka mu by'ukuri urwo rugendo twaciyemo rwari ruremereye uretse imana yonyine nihaye imana nabwiye imana ati igishoboka cyose biri mu maboko yawe nuko noneho indwara bamaze kubona iyo ariyo baranicaje noneho barambwiye ati
urababaye cyane urumva ko nari umuntu uba mu gitanda nta kindi kintu nakorerwaga ibintu byose bishoboka byose nari umuntu uraho ukorerwa ibintu byose ariko mu byukuri mu mutima wanje nari mfite kwizera kudasanzwe numvaga ko nakise umuntu wese wazaga kumvugisha kuko abamvugishaga bose twavuganaga kuri telefone byari bihe bigoye bya corona bya covid nta muntu wari wemerewe kuja gusura umuntu mu bitaro abamvugishaga bose ndarababwiraga ko nzokira kuko nari mfite kwizera gukomeye numvisha umwuka w'imana ambwira ngo uzokira nakomeje muri iyo nzira nizeye imana nasengaga imana ngayibwira mana ibyo wambwiye ibyo wavuze bizosohoke bizabe mu by'ukuri ku muntu wambonye icyo gihe nari mfite ibiro ndi umuntu ufite ibiro hafi 190 irenga ariko icyo gihe nari ndwaye nari mfite ibiro 200 donc nari narashize completement rumva imiryango umuryango wanje wo mu gihe nagiye nyine muri salle d'opération nja kubagwabo bari bazi ko ndashobora kugaruka ariko ndashima imana ko ibyo abana b'abantu bibwira sibyo twebwe ibyo abana b'abantu bibwira sibyo imana iza yibwira icyo imana uko imana ibona siko twe tubona siko twe tubona rwose imana ibirebe ibindi twe tutabona harya twe tutareba harya twe tutagera niho itangirira nagira ngo mbwire abantu bari hano bashobora kuba bararwaye cyangwa se baba bafite ababo barwaye mu by'ukuri umuntu urwaye wese iyi ndwara irakira wizera imana yawe imana izagukiza usenga imana wizera imana ukingura umutima wawe kuko kwiha imana niko gutuma ugira kwizera no kugira ngo imana ikwiyereke amen so muri iyo periode rero nabaye aho bamaze kubona ubwoko bw'indwara mfite nibwo baneretse levo nyine yari igezeho stage yayo barambwira rero umuti dufite uvura iyi ndwara ni ubwoko bumwe dufite option yonyine imwe niyo tuza tuvuzamwo abantu bafite iyi ubwoko bw'iyi cancer ni ukuvuga ngo umubiri wawe nujanirana nayo birashoboka cyangwa se ntibishoboka hari abo imiti tuyiha hari abo dutangira kuvura traitement y'iyi kanseri ntibiresipondinge n'umubiri wabo yego kuko ni imiti iba ifite amayefe ikomeye cyane hari abo batangira kuyitera ntibihure n'umubiri ntibijanirane kandi ariyo ivura ya ndwara yonyine nukuvuga ngo nitugutera uyu muti ntufate umubiri wawe nta kindi kintu nta yindi opusiyo dufite icyo nicyo kintu bambwiye mbere nta yindi opusiyo dufite nta wundi muti uhari ni uyu wonyine uvura ubu bwoko so ibyo byose ugomba kuba ubizi ikindi cya kabiri kuba iri kuri stage ya nyuma ntitukubwira ngo uzokira icyo tukubwira gusa ni uko dishobora kugabanya ubukana cyangwa se bishobora kugabanya ya ndwara ariko uzoyigumana ariko ibyo byose bambwiraga gutyo njye numvaga ko nzokira ndetse ndanababwira ati njyewe nzokira nta kibazo nzokira nagiraga kwizera kudasanzwe
bamaze kunsobanurira ko ari uko bimeze barambira rero tugiye gutangira traitement irababaza byo birumvikana umuntu warwaye kanseri kimoterapi ni imiti iba igoye irababaza cyane yego ndetse abenshi hari igihe bababwira ati barabatera kimoterapi bakaba babwira ati oya aho kuvuga ngo mvurwe njewe ndemera mu ndeke kugeza umunsi wanje ugeze wo kwitaba Imana so ni imiti babaza ariko mu by'ukuri buryo wizeye Imana umuntu wari we wose uko waba umeze uragukiza nuko niko byagenze none ntangira traitement y'imiti batangira bampa cycle bambwiye ko ngomba bagiye kutangira kumvura ariko bampaye igihe cy'imyaka ibiri turafata umwaka wa mbere turebe uko bizaba bimeze umwaka wa kabiri turebe uko bizaba bimeze inyuma yaho tuzosura tumenye indi gahunda tuzotegura nuko ntangiraga traitement ariko muri iyo traitement nagiraga buri mezi abiri bagombaga gukora check ya controle kureba uko kanseri ihaye yivuriwe mu mubiri uko abenshi batangira kuvurwa wendi yugize amahirwe bakayibona ikiri hasi kuri stage ya mbere cyangwa se ya kabiri cyangwa se ya gatatu baba batangira nyine kuyivura kugira ngo ireke kuba propage ahandi mu mubiri wose ireke kugera ahantu hose bitavuga ko kwa kundi bahaye bakuvura hari igihe bakuvura ntifata umubiri ikakomeza ikazamuka ivuye kuri stage ya mbere ikaja ku ya kabiri cyangwa ikaja ku ya gatatu ariko urumva nje natangiye kuvurwa yaramaze kugera kuri stage ya nyuma so ni ukuvuga ngo rero tugiye kukuvura ibishoboka birashoboka ibidashoboka nta kundi twobigenza uretse Imana yonyine ishobora byose nuko nono traitement iratangira ukuboko kw'Imana mu by'ukuri kwaragaragaye nyuma y'amezi abiri natangiye gufata iyo miti bamaze gukora kontrole ya mbere bahise baza bambwira ngo mu nda twabonye bya bibyimba ya kanseri yari iri mu nda itakirimo ya disparaisse ni ukuvuga ngo les effets imiti yahise itangira gukora muri traitement ya mbere niho navuze ngo ukuboko kw'Imana kurakomeye mu by'ukuri Imana uwiringiye Imana ntazakorwa n'isoni kuko nta yindi nta kindi kintu dufite twakwiringira muri nosi uretse Imana yonyine ni ukuri traitement yarakozwe buri amezi abiri bagendaga bareba aho bigeze ni ukuvuga ngo uko bagendaga bareba niko bagendaga babona ko ibintu byose bihaye bigenda bihinduka niko nagendaga nkira nageze ku mezi icyenda basigaye bareba mu mubiri bakabura ya kanseri yose yarakize urumva ko bari barambwiye ati uyu mwaka nushira tuzosura turebe umwaka ukurikiraho uko abana b'abantu babona siko twe tubona siko Imana ibona pluto ni ukuvuga ngo kurya abaganga bo bapimaga bagavuga ati tuzovura iki gihe siko byagenze nyuma y'amezi icyenda basanze kanseri yamaze gukira umubiri wose baravuga ati rero ntituba dusobanukirwa ko tuba tubona ko ni ukuvuga ngo wa mubiri wose wari wuzuyemo ya kanseri yose yakize ntibabyumva bakora sikane zikurikirana nka zitatu kugira ngo bemeze ko nta kintu bakeya babona mu mubiri bakoze kontrole ya mbere sikane ya mbere baravuga ati ntayo tukaya tubona nyuma y'amezi icyenda ariko muri ayo mezi icyenda
navurwaga buri cyumweru yego buri cyumweru nabaga ndi mu bitaro nafataga imiti iminsi 3 mu cyumweru indi minsi 3 ngataha mu rugo yego nukuvuga ngo ayo meza abiri yose ameza abiri nageraga icumu iminsi 3 mu cyumweru nageraga iminsi 3 mu bitaro nyuma y'amezi 9 niho baje gusanga ko kanseri yakize nibwo bemeje ko bagomba guhagarika kumvura muri iyo periode yose y'amezi 9 cyangwa se y'uwo mwaka bari barampaye ambwira ko ndashobora gutangira guhagurwa kuko fete natangiye kwiga kugenda mu bitaro nkagenda intambwe ku yindi umwana mutoya umwana warabona umwana wavutse umwana uvuka utangiye kwiga kugenda niko byari bimeze banyigishije kugenda mu gihe cy'amezi nk'abiri cyangwa atatu bafata akaboko ngenda ntera intambwe ku yindi kugeza ntangiye kugenda njenyine mvuye kugenda kwigishwa ntangira kugendera ku kabando nako nkagenderaho amezi agera ku atandatu kakabando nako kavaho ntangira noneho kugenda wese n'amaguru yanjye abiri ndi muzima muri ayo mezi natangiye kugenda neza nyuma y'amezi ane noneho abaganga bakavuga se ni gute babonaga ntangiye kugenda bakaza kwiruka kumfata batinya ko nshobora kugwa si ni gute ushobora guhaguruka wenyine mu cumba cy'ibitaro ugasohoka kandi utemerewe ndabazi ko ndumva je mfite imbaraga zo kugenda asi ntibishoboka barumva ko bari bo batekerezaga ko nshobora kuzotangira kugenda nyuma y'igihe kirekire ariko mu by'ukuri ndashima Imana ko bitigeze binatinda bitigeze binafata igihe kirekire akangiratse kurumva ufite imbaraga zo kugenda ati cyane ko numva jewe nkomeye so ibyo byose ni Imana yabikoze ibyo byose mu by'ukuri navuga ko ari presence y'Imana yigaragaje yego ndambwira ati sinzosubira kuba mu bitaro nagiye ngiye kuko nasangaga mfata imiti ngenda ngiye gucumbika mu bitaro nshitse haza ekipe y'abaganga barambwira ati uyu munsi urataha kubera iki twasanze ibisubizo bizaje bivuga ko nta ndwara ugifite ariko ntitwizera ko ibisubizo baduhaye ari 100% ariko nta traitement turi bugukorera uyu munsi numva umutima wanjye uratujije ariko njewe mu by'ukuri kuko nabibabwiye icyo gihe cyose nari ndi muri ubu burwayi nari mfite kwizera gukomeye numvaga ndashidikanya n'umutima wanjye ko nzokira icyo kintu nari mfite nicyo nagendanaga buri gihe nahoraga nsenga nahoraga ndirimba ndi mu bitaro nizeye ijana ku ijana ko nzokira sinigeze nshidikanya n'umunsi n'umwe na gato ndetse urebye na madame we yarashidikanya naramubwiye ati ntushidikanye nzokira kandi nzahaguruka nzagenda nzakorera n'Imana we ntabwo mu by'ukuri numva ko nzishwa n'iyi ndwara ibyo ngibyo narabihamyaga cyane kandi ibyo nahamije n'ibyo nizeye narabibonye rero abantu mu by'ukuri bari hano cyangwa se abafite ababo nk'uko nabivuze mbere mugire kwizera kuraruta ibi kwizera kurarema kandi kwiyaturiraho ibintu byiza ibintu bihamanya n'umutima wawe ukatura kuzokira ndibuka ubwo bambwiraga ngo mfite kanseri kandi yose kandi yarenze umubiri wose bambwira ati probablement
birashoboka ko tudashobora no kukubaga kuko ntacyo twaba tukiramiye. Numvaga umuganga havuga ibintu nk'ibyo gukina. Ariko nahise nari mfite kwizera ndamubwira ati ibyo uhaye uvuga ni ibiki? Ati niko bimeze. Ariko nje numvaga nkomeye mu mutima. Numvaga mfite kwizera kudasanzwe. Ndavuga rero ko kwizera kwanje niko kwatumye mbasha gukira. Kwatura kwanje no kwizera kwanje niko kwabashije kunkiza. Sinigeze ngira deception ngo uvuge ngo sinzokira. Mu by'ukuri cyo ni ikintu cyagaragaye cyane mu mutima wanje. Wenda pasteri we yarambonye kandi tugiranye iminsi hano mu Bwongereza. Ndamutwara n'imodoka nzava mu mujyi umwe tukagenda mu wundi mujyi ahantu h'amasaha abiri arenga atatu. Iwe arabizi ni umuhamya wabibonye n'amaso. Ndagenda ndakomeye ndi umuntu ufite imbaraga zose ndakora ibintu byose n'ubu akazi kanje nari nsanzwe nkora barambwira buri munsi ngo uzogaruka uze gutangira akazi kawe. Ubuzima busanzwe mu by'ukuri nabusubiyemo. Nari uwo gupfa ariko Imana yarangaruye. Umunsi wanjye wari utaragera. Rero ibyo ni ibitangaza Imana ikora umunsi ku wundi. Ndashima Imana rero kuba yarabashije kutwiyereka muri ibyo bihe byari bigoye. Muri urwo rugendo rwari rugoye ku buryo abantu batabyumvaga. Ariko Imana yo yumvaga yari izi ko igomba kwiyerekana muri kiriya gihe kugira ngo abantu babashe kwemera Imana, abatarabasha kwemera Imana babashe kwemera Imana, babashe gusobanukirwa n'Imana. Mu by'ukuri nk'uko nabivuze ni birebire, twaciye mu bintu birebire byinshi ntabashije gusobanura kubera wenda umwanya. Ariko ni inzira ndende twaciyemo, inzira ndende itari yoroshe. Ariko mu nzira zose umuntu acamo duhura n'ibibi n'ibyiza, ariko byose nibyo Imana yaturemeye guca muri iyo stade yose. Nuko ya stade zose zibaho z'ubuzima tugomba kuzicamo kugira ngo nicyo Imana yaturemeye kugira ngo tuzoce muri ibyo byose ari bibi, ari ibigeragezo kugira ngo ubashe kugira kwizera no kudashidikanya ko Imana ibaho. Rero mu by'ukuri tudatinze cyane numva wenda twozosura tukazahabwa undi mwanya. Ariko numva ibyo ari byo nari nifuje ko twabasha gusangira. Mbasha no kubwira abantu mu by'ukuri baraha umuntu urwaye kanseri mu by'ukuri agende yizere Imana, asenga Imana, iyi ndwara irakira rwose. Nta ndwara idakira hamwe no kwizera Imana udashidikanya wizera Imana, Imana irakiza. Waba uri kuri etape iyo ariyo yose, Imana irakiza. Murumva aho nari ngeze, njyewe nari kuri etape ya nyuma, nari wa wundi abantu bose barebaga bakabona ko byarangiye. Ariko kubera imbaraga z'Imana n'urukundo rwayo mu by'ukuri murabona. Numva wese numbona wese azatangara akavuga ati si ni wa muntu twabonaga muri ya minsi wari umeze gutya. So ibyo nibyo bigaragaza presence y'Imana. Wewe rero sinzi nimba nabasubiza
mwanya abafite umwanya w'amagambo abayobozi kugira ngo wenda nabandi babashe kugira ico bavuga ngo se duso ya gahunda wenda zindi zikurikiraho murakoze numvaga wenda ayo ibyo ari byo twabasha kuganira muri aya masaha amen wenda ubutaha kuko turi kumwe wenda twasubira kandi twazahabwa undi mwanya Imana itushoboje tukazosubira tukaganira amen amen murakoze.